no kuvuga ngo iyo korali ni korali yahitinze cyane mu itangazamakuru cyangwa se ni korali ikunda kubana n'itangazamakuru mu buzima bwayo bwa buri munsi. Uyu munsi rero twayisanze mu gitaramo aho yaririmo yitaramiye mu kigo cya SEP mu gitaramo cyiza cyane cyari kibimburiwe n'umushumba cyangwa se umuvugizi wa ADEPR, ariko mu by'ukuri twakomeje kubona imyifato ya korali Abaragwa. Iyi ni Juru TV, umuyoboro w'ibyiza. Nshuti bakunzi ba Juru TV, turabaramukije mwese aho muherereye. Ni njyewe Emmanuel Ganzo garutse kuri mikoro, kandi uyu munsi twabageneye ibyiza byinshi. Murabizi yuko tuba tubashakira amakuru y'ibigezweho, ariko kandi iyo tuyabonye duhita tuyabagezaho umunsi ku wundi. Imbere yanyu rero murabona umukozi w'Imana rwose mwiza uriho ubwiza bw'Imana. Reka tumwakire hanyuma atangire abibwira. Karibu umukozi w'Imana. Murakoze cyane. Yego murakoze. Nitwa Eric Iranzi. Yego. Ndi umuririmbyi muri korali Abaragwa Kicukiro Shere kuri ADEPR. Yes. Imana ibaho umugisha. Murakoze cyane. Murakoze. Ubundi twajyaga tukubona rimwe na rimwe, ariko uyu munsi twakubonye none twumva tugize amatsiko cyane bitewe n'ibihe twabasanzemo, twumva tunyotewe no kumenya noneho nyirizina abo muri. Ubundi uratubiye ngo witwa Iranzi Eric. Iranzi Eric. Utubwiye ko uririmba muri korali yitwa Abaragwa. Ubundi korali Abaragwa ni korali ki ku muntu utayizi uyu munsi? Korali Abaragwa ni korali ya kabiri. Yego. Hariya kuri Kicukiro Shere kuri ADEPR. Yatangiye mbere gato ya Jenoside ari ishuri ryo ku Cyumweru. Yego. Na nyuma ikomeza umurimo w'Imana kugeza muri 98 ari urubyiruko irakora ibakorali ya kabiri. Yego. Yitwa izina. Yego. Ikomeza gukora umurimo w'Imana kugeza n'ubu ngubu. Yego. Nibyo. Nshuti bakunzi ba Juru TV, korali Abaragwa mwumvishe korali yariyo babasobanuriye kandi babwiye ko ibarizwa mu itorero rya ADEPR paruwasi ya Sheri. No kuvuga ngo iyo korali ni korali yahitinze cyane mu itangazamakuru cyangwa se ni korali ikunda kubana n'itangazamakuru mu buzima bwayo bwa buri munsi. Uyu munsi rero twayisanze mu gitaramo aho yaririmo yitaramiye mu kigo cya SEP mu gitaramo cyiza cyane cyari kibimburiwe n'umushumba cyangwa se umuvugizi wa ADEPR, ariko mu by'ukuri twakomeje kubona imyifato ya korali Abaragwa. Byaduteye ubwoba. Korali Abaragwa nibanga kimukoresha ku buryo muririmba kugeza ubwo umuntu ajya mu mwuka akaba yava mu mubiri akajya mu ijoro adapfuye? Kujya mu ijoro adapfuye byo ntabwo byahita bikunda, kereka wenda ko umuntu agira ibihe byiza byo guhembuka, ariko nta kindi gusenga. No gusenga no kurepeta, hanyuma ibihangano byacu twibanda cyane ku kubihuza n'ijambo ry'Imana, kuko ubutumwa tuvugana bwa Kristo. Rero tubwira abantu Yesu, tukababwira imbaraga z'Imana. Niyo mpamvu turasenga, Imana ikaduha amavuta. Natwe si twe, ahubwo tuba twakoreshejwe ibyinshi n'Imana. Twebwe ntabwo dushoboye cyane, turi bake. Yego. Nibyo twanezerewe cyane twabibonye ubwo muri mu gitaramo, imitima y'abantu benshi yahembutse. Mu by'ukuri tubona yuko hari ubuzima abantu bavuyemo bw'imibereho yabo ya buri munsi bahoragamo, hari n'ubundi buzima binjiyemo mu buryo bw'umwuka. Ariko kuri uyu munsi ubu ngubu hari abantu barimo bakwitegereza cyangwa se barimo bagukurikirana, bagize amatsiko yo kumenya nibuze korali Abaragwa, bimwe mu bihangano byayo biri hanze, ingano yabyo wabasobanurira? Ni karibu. Murakoze cyane. Dufite volume ya mbere yasohotse kera. Yego. Yego, iriho indirimbo 10 zikoze amajwi n'amashusho. Yego. Izo ariko ntabwo twazishyize kuri YouTube, bazasohotse kera tutaratangira gukoresha channel ya YouTube, ko harimo n'izo tuzongera tugakora remix yazo, hanyuma tukagira izindi ndirimbo. Yego. Volume ya kabiri yitwa Twibutse neza y'Imana, indirimbo 8. Iyo iri no ziri kuri YouTube zose. Izo ndirimbo twatangiye ubu ngubu gukora kuri volume ya gatatu. Tumaze gushyiraho indirimbo 2 z'amashusho n'amajwi, harimo imwe ijyanye n'icyunamo. Yego. Akaba n'indi ijyanye na Pasika ivuga ku maraso ya Yesu. Yego. Indi ndirimbo iracyari muri studio, vuba turayishyira hanze n'amashusho yayo n'ibindi bihangano byinshi. Mu byo twumvise harimo indirimbo twaririmbye zigihimbwa nshyashya, harimo n'izindi za kera ziravanze. Izo rero tugihimba nshyashya turashaka kuzikora ngo zirusheho kuba nziza
cyane yego kugira ngo birusheho kumera neza zijye hanze abantu bazimenye bamenye Yesu. Dufite rero channel yitwa Abaragwa kuba ya Kicukiro share kuri ADPR, niyo channel yacu abashaka indirimbo bazisangaho, ndetse turenda no gukora ibindi kubihuza n'ama Instagram n'ama Facebook kugira ngo abantu barusheho kugenda babona ibihangano byacu mu buryo buryoshye. Ni muri ubwo buryo dukoreramo Imana, kandi turacyashaka ko abantu bamenya Yesu. Yego nibyo rwose, kandi ni nacyo mwahamagariwe. Niba warateye intambwe yo gusobanukirwa Yesu, ukamenya agaciro k'amaraso ye, ugomba kukamenyesha n'abo mubana mu buzima bwa buri munsi, ukabwiriza abakiri mu byaha bagatera intambwe nabo bakakira ako gakiza, kuko nibyo Yesu niwo mukoro yaduhaye. Tukiri mu isi rero tugomba gusohoza izo nshingano kuko ni twebwe twazihawe. Imana iguhereza umugisha. Hanyuma nyakubahwa umuyobozi, uragira uti korali yacu imaze kugira alubumu zingayinga 2, ariko kuri uyu munsi tumaze kumenya ko mufite na channel yanyu mubarizwaho kuri YouTube. Ni byiza cyane, ariko abakunzi ba Juru TV cyangwa se n'abakunzi muri rusange bese bagira amatsiko yo kumenya ngo ubundi uyu murimo mwaba mumaze mu gihe kingana iki, ko twumva mushobora kuba mwaragutse cyane, tutitaye ko tubumva ku ikoranabuhanga, tubakurikirana muri media ahantu hirya no hino hose. Ubundi uyu murimo mwaba mumaze mu gihe kingana iki nka korali Abaragwa? Korali Abaragwa tumva uyu mwaka ni umwaka uzaba ari wa 30. Yego. Kuruma twatangiye muri 93. Yego. Cyane cyane, ariko ibishuri byo kucimura rutangira 94. Uyu mwaka ubaze igihe twatangire kuvugira Imana, umwaka wa 30, ariko twiswe izina mu mwaka wa 25. Imana ishimwe cyane. Birumvikana rwose umurimo w'Imana mumaze nk'iminsi itari mikeya, kandi iyo dukurikiranye amakuru yanyu umunsi ku wundi dusanga ari korali yagiye igira impinduka. Dushingiye ku bihe byashize, nk'ubu ngubu korali Abaragwa narenze muri 2022, uyu munsi muri 2023 nabonye yikubye inshuro nyinshi cyane. Ahubwo abakunzi ba Juru TV n'abakunzi b'Abaragwa by'umwihariko babitege, kuko turi kubona muri korali izasohoka ikajyana no hanze y'igihugu muri uyu mwaka. Turimo turabona rwose mufite intambwe nziza. Hamwe n'Imana byose birakunda, kandi Imana niyo iduhamagarira gukora. Aho rero izadutuma tuzajyayo, kuko ntabwo ari twe twikoresha, yaraduhamagaye iduha ibyo tujyana, inanadutiza n'imbaraga zo kudushyigikira kugira tugende. Nta na rimwe turabona twagiye ngo tubone twajyanye nayo. Rero Imana ibyo izadukoresha tuzabikora, kandi twizeye Imana ko izatugirira neza ikadushyigikira. Hamwe nayo tuzakora ibintu bikomeye. Yego. Niki wabwira se abakunzi b'Abaragwa, abakunzi ba Juru TV? Hari abantu bajya bakurikirana kuri social media bakabona bimwe mu bihangano byanyu bitambuka, bakumva barabakunze, mu bigaragara bakifuza kuba babana namwe. Uyu munsi tutitaye yuko batari hafi ahangaha, hari imisozi myinshi itandukanye, intara zitandukanye, uturere dutandukanye. Niki wababwira ku muntu wifuza kuba yaza gukorana namwe umurimo w'Imana, akaririmba muri korali yitwa Abaragwa? Mu by'ukuri niki mugenderaho kugira ngo abe yafasha yafatana namwe gukora uwo murimo? Urakoze, mbaza ikibazo gisa n'ikirimo ibibazo bibiri. Icyambere cyo nabwira abantu badukunda, abantu badukunda nababwira ngo Imana ibahe umugisha, kandi natwe turabakunda, yaba ari abutuze nabo ufuza kuza muri korali Abaragwa. Icyambere nuko ari umukristo w'itorero ADPR, ko niryo dukoreramo. Ubwo aba adasengera muri ADPR akaza akabanza akaza muri ADPR akabatizwa, wabatizwa akakirwa. Hanyuma uwo muri ADPR ni uko afite imbuto zerekana ko ari umukristo koko. Hanyuma akaba ashaka gukorera Imana no kwitanga, gukoresha neza umwanya we n'igihe cye neza, gukorera Imana, kuko Imana irishyura. Imana ntabwo uyikorera ngo birangire gusa, Imana irishyura. Rero ni ikaze ku muntu wese ubishaka, umuntu wese udukunda azatwegere, tuzamuyobora mu buryo bwiza kugira ngo arusheho gukorera Imana nawe anezerewe. Murakoze. Nibyo, murakoze cyane nyakubahwa umuyobozi. Tukiri aho ngaho nise ngira icyifuzo, wari urimo utubwira imwe mu migabo n'imigambi ya korali Abaragwa. Utubwiye ko vuba aha ngaha hari ibintu muduhishiye. Ese muteganya ko nibuze bizafata nk'igihe kingana iki kugira ngo mubiduhishurire, hanyuma abakunzi banyu n'abakunzi ba Juru TV by'umwihariko babashe kubikurikirana? Tuzababwira ko urumva indirimbo iri muri studio isabwa gukorwaho ibintu byinshi.
ariko ntabwo tuzarenza ukwezi kumwe cyangwa abiri yaba ari menshi cyane. Tuzajya kugera mu bihe byo mu kwezi kwa kabiri indirimbo yarasohotse. Yego nibyo twizere ko turi mu ba mbere muzayishyitsaho Juru TV ikamurikira abakunzi bayo. Tukiri aho ngaho rero ngaho gira icyo ubwira abakunzi ba Juru TV n'abakunzi banyu by'umwihariko, kuko nabibonye ko mwiriwe mu mbaga z'abantu nyamwinshi hano aho twakoreraga igitaramo, ariko hari abandi batabashe kuboneka hano kandi bari bubakurikirane online. Gira ikintu babwira. Rero na mbere turashimira Juru TV kubwara izi streaming mwakoze. Imana ibahe umugisha. Amina. Mwagejeje ubutumwa bw'Imana kure kandi n'ikimana ihamagariye abantu. Muhabwe umugisha ko mwatekereza igitekerezo kidasanzwe cyo gufata iki gitaramo mukakigeza ku bantu benshi. Imana ibahe umugisha. Hanyuma badukurikiye namwe mwagize neza. Mwagize neza ku mwanya wanyu aho mwari muri mu kazi, aho mwari muri mu ngo, mwatanze umwanya wanyu kugira ngo mudukurikire mu gitaramo. Imana ibahe umugisha mwinshi. Kandi ikindi nababwira nimushyigikire umurimo w'Imana. Umuntu wese uvuga Imana umushyigikire mutizigamye, kuko Imana ikeneye ko abantu benshi bashoboka bamenya Imana. Hafi na kure abantu bakamenya Imana, abari mu byaha bakava mu byaha, abari mu bwihebe bakava mu bwihebe, bakagwiza amahoro yava muri Kristo. Amahoro yose atanga ntabwo agira akagero, nta narondereka, ahumuriza abantu bayafite. Kandi uyafite wese agwiza ibyishimo. Murakoze. Dukomeje kubashimira cyane inshuti bakunzi ba Juru TV. Uyu ni umuyobozi wa korali Abaragwa twakiriye ubwo twamusangaga mu gitaramo cyangwa se mu gikorwa cyaberaga hano muri SFB, ariko twanejejwe n'ibihe twabasanzemo. Ariko mbere yuko tumurekura yego murakoze cyane. Yes. Nyakubahwa muyobozi, tutarakurekura twari tugize icyifuzo cyo kugusaba ukongera ugasubiramo imbere y'abakunzi ba Juru TV ndetse n'abakunzi banyu by'umwihariko aho iyi korali iherereye, kugira ngo uwakifuza kuyinjiramo, uwakifuza icyo mwamufasha ndetse abashe kuba yamenya aho yabasanga. Hanyuma turagaruka ubahereza umurongo wa telefone bagendanwa kugira ngo uwo ari we wese wifuza kukugisha inama, uwo ari we wese wifuza kuza muri korali nawe abashe guhabwa amahugurwa. Ni karibu. Murakoze cyane. Yego. Aho tubarizwa ni Kicukiro, hariya Sonatube. Yego. Haruguru ya Minisante, hakurya ya Classic. Yego. Hakurya y'umuhanda hari urusengero mwese kuri rompo ya Sonatube hari ADPR yaho tubarizwa. Yego. Hanyuma iyi ni Juru TV, umuyoboro w'ibyiza.